Zaburi 141. Zaburi ya Dawidi. Uwiteka, ndagutakiye tebuka uze aho ndi, utegere ugutwi ijwi ryanjye ningutakira. Gusenga kwanjye gushyirwe imbere yawe nk'umubavu, no kumanika amaboko kwanjye kube nk'igitambo cya nimugoroba. Uwiteka, shyira umurinzi imbere y'akanwa kanjye, rinda umuryango w'iminwa yanjye. Ntuhindurire umutima wanjye mu kibi cyose, ngo njye nkorana imirimo yo gukiranirwa n'inkozi z'ibibi, ne gusangira nazo ibyo kurya byazo by'ingenzi. Umukiranutsa nkubite birabakungirira neza, ampane biraba nk'amavuta asiga ku mutwe wanjye. Umutwe wanjye we kubyanga, ariko gusenga kwanjye gukomeze kurwanya ibyaha bya ba bandi. Ubwo abacamanza babo bazatembagazwa mu manga, abantu bazumvira amagambo yanjye kuko aryoshye. Nk'uko umuntu ahinga agaca impavu, niko amagufwa yacu asandariye ku munwa w'ikuzimu. Uwiteka Mwami, ni wowe mpanga amaso, ni wowe niringira, ntusuke ubugingo bwanjye. Undinde umutego banteze n'ibico by'inkozi z'ibibi. Abanyabyaha bari bo bafatwa n'ibigoyi byabo, ariko jyeweho mbitambuke. Zaburi 142. Indirimbo ya Dawidi yahimbishijwe ubwenge. Ni ugusenga ko yasengeye muri bwa buvumo. Ndatakishiriza Uwiteka ijwi ryanjye, ndingingisha Uwiteka ijwi ryanjye. Ndasuka amaganya yanjye imbere ye, umubabaro wanjye ndawumuvugira imbere. Uko umutima wanjye ugwiriye isari muri jye, ni wowe umenya inzira yanjye, mu nzira nyuramo bantezemo umutego. Reba iburyo bwanjye umenye yuko ari nta muntu umenya, mbuze ubuhungiro, nta muntu wita ku bugingo bwanjye. Uwiteka, njya ngutakira nkakubwira nti, ni wowe buhungiro bwanjye n'umugabane wanjye mu isi y'ababaho. Tyariza ugutwi gutaka kwanjye, kuko ncishijwe bugufi cyane, unkize abangenza kuko bandusha imbaraga. Kura umutima wanjye mu nzu y'imbohe, kugira ngo nshime izina ryawe. Abakiranutsi bazangota, kuko uzangirira neza. Zaburi 143. Zaburi ya Dawidi. Uwiteka, umva gusenga kwanjye, tegera ugutwi kwinginga kwanjye, unsubize kubw'umurava wawe no gukiranuka kwawe. Kandi ntushyire umugaragu wawe mu rubanza, kuko ari ntawo mubabaho uzatsindira mu maso yawe. Kuko umwanzi yagenjeje umutima wanjye, yakubise ubugingo bwanjye abutsinda hasi, yantuje mu mwijima nk'abapfuye kera. Nicyo gitumye umwuka wanjye ugwira isari muri jye, n'umutima wanjye ukumirirwa muri jye. Nibutse iminsi ya kera, nibwira ibyo wakoze byose, ntekereza umurimo w'intoki zawe. Nkuramburira amaboko, umutima wanjye ukugirira inyota nk'iy'igihugu kiruhijwe n'amapfa. Uwiteka, tebuka unsubize, umutima wanjye urashira. Ntumpishe mu maso hawe, kugira ngo ne guhinduka nk'abamanuka bajya muri rwa rwobo. Mu gitondo unyumvishe imbabazi zawe, kuko ari wowe niringira. Umenyeshe inzira nkwiriye kunyuramo, kuko ari wowe ncururira umutima. Uwiteka, nkiza abanzi banjye, ni wowe mpungiyeho ngo umpishe. Unyigishe gukora ibyo ushaka, kuko ari wowe Mana yanjye, umwuka wawe mwiza anyobore mu gihugu cy'ikibaya. Uwiteka, unzure ku bw'izina ryawe, ukure umutima wanjye mu mubabaro kubwo gukiranuka kwawe. Kandi urimbure abanzi banjye kubw'imbabazi zawe, utsembe abahata umutima wanjye, kuko ndi umugaragu wawe. Zaburi 144. Uwiteka, igitare cyanjye ahimbazwe, wigisha amaboko yanjye kurasana n'intoki zanjye kurwana. Niwe mboneramo imbabazi, kandi ni igihome kinkingira. Ni igihome kirekire kinkingira, n'umukiza wanjye, ni ingabo inkingira n'uwo niringira, niwe ungomorera ubwoko bwanjye ngo mbutegeke. Uwiteka, umuntu ni iki ko umumenya, cyangwa umwana w'umuntu ko umwitaho? Umuntu ameze nk'umwuka gusa, iminsi ye imeze nk'igicucu gishira. Uwiteka, manura ijuru ryawe umanuke, ukore ku misozi iracumba. Urabye imirabyo ubatatanye, urase imyambi ubirukane. Urambure ukuboko kwawe uri mu ijuru, undohore unkure mu mazi y'isanzure, unkize amaboko y'abanyamahanga. Akanwa kabo kavuga ibitagira umumaro, n'ukuboko kwabo kw'iburyo ni ukuboko kw'ibinyoma. Mana, ndakuririmbira indirimbo nshya, ndakuririmbira ishimwe kuri neberu y'imirya 10. Niwe uha abami agakiza ke, ukiza Dawidi umugaragu we inkota yica. Nyarura unkure mu maboko y'abanyamahanga, akanwa kabo kavuga ibitagira umumaro, ukuboko kwabo kw'iburyo ni ukuboko kw'ibinyoma. Kugira ngo abahungu bacu babe nk'ibiti byikuririza bakiri abasore, n'abakobwa bacu bamere nk'amabuye akomeza imfuruka, abajwe nk'uko babaza amabuye arimbisha inyumba. Ngo ibigega byacu byuzure, birimo imyaka y'imbuto zose, intama zacu zibyarira ibihumbi n'inzovu mu rwuri rwacu. Ngo amapfizi yacu agire imitwaro iremereye, ngo he kugira abatwaranira mu byuho cyangwa abasohoka kurwana. Kandi mu nzira zacu he kuba umuborogo. Hahirwa ubwoko bumera butyo, hahirwa ubwoko bufite Uwiteka aho Imana yabwo. Zaburi 145. Zaburi y'ishimwe. Ni iya Dawidi. Mana yanjye, mwami wanjye, ndagushyira hejuru, nzahimbaza izina ryawe iteka ryose. Nzajya nguhimbaza uko bukeye, nzashima izina ryawe iteka ryose. Uwiteka arakomeye, ni uwo gushimwa cyane, gukomera kwe ntikurondoreka. Ab'igihe bazashimira ab'ikindi gihe imirimo yawe, bababwire iby'imbaraga wakoze. Nzavuga ubwiza bw'icyubahiro cyo gukomera kwawe n'imirimo itangaza wakoze. Abantu bazavuga imbaraga z'imirimo yawe iteye ubwoba, nanjye nzavuga gukomera kwawe. Bazibukiriza kugira neza kwawe kwinshi, baririmbe gukiranuka kwawe. Uwiteka ni umunyambabazi, ni umunyebambe, atinda kurakara, afite kugira neza kwinshi. Uwiteka agirira neza bose, imbabazi ze ziri ku byo yaremye byose. Uwiteka, ibyo waremye byose bizagushima, abakunzi bawe bazaguhimbaza. Bazavuga icyubahiro cy'ubwami bwawe, bamamaza imbaraga zawe, kugira ngo bamenyeshe abantu iby'imbaraga yakoze n'icyubahiro cy'ubwiza cy'ubwami bwe. Ubwami bwawe ni ubw'iteka ryose, ubutware bwawe buzahoraho ibihe byose. Uwiteka aramira abagwa bose, yemesha abahetamye bose. Amaso y'ibintu byose aragutegereza, nawe ukabigaburira ibyo kurya byabyo igihe cyabyo. Upfumbatura igipfunsi cyawe, ugahaza kwifuza kw'ibibaho byose. Uwiteka akiranuka mu nzira ze zose, ni umunyarukundo mu mirimo ye yose. Uwiteka aba hafi y'abamutakira bose, abamutakira mu by'ukuri bose. Azasohoza ibyo abamwubaha bashaka, kandi azumva gutaka kwabo abakize. Uwiteka arinda abamukunda bose, ariko abanyabyaha bose azabarimbura. Akanwa kanjye kazavuga ishimwe ry'Uwiteka, abafite umubiri bose bajye bahimbaza izina rye ryera iteka ryose. Zaburi 146. Haleluya! Mutima wanjye, shima Uwiteka. Nzajya nshima Uwiteka nkiriho, nzajya ndirimbira Imana yanjye ngifite ubugingo. Ntimukiringire abakomeye cyangwa umwana w'umuntu wese utabonerwamo agakiza. Umwuka w'umuvamo agasubira mu butaka bwe, uwo munsi imigambi ye igashira. Hahirwa ufite Imana ya Yakobo h'umutabazi we, akiringira Uwiteka Imana ye. Ni we waremye ijuru n'isi n'inyanja n'ibibirimo byose, akomeza umurava iteka ryose. Aca imanza zitabera zirenganura abarenganywa, agaburira abashonje ibyo kurya. Uwiteka niwe uhumura impumyi, Uwiteka niwe wemesha abahitamye. Uwiteka niwe ukunda abakiranutsi. Uwiteka niwe urinda abasuhuke, aramira imfubyi n'umupfakazi, ariko inzira y'abanyabyaha arayigoreka. Uwiteka azahora ku ngoma iteka ryose, Imana yawe Siyoni izayihoraho ibihe byose. Haleluya. Zaburi 147. Haleluya! Kuko ari byiza kuririmbira Imana yacu ishimwe, ni uko igikundiro kandi gushima kurakwiriye. Uwiteka yongera kubaka Yerusalemu, ateranya abimuwe bo mu Bisirayeli. Akiza abafite imitima imenetse, apfuka inguma z'imibabaro yabo. Abara inyenyeri azita amazina zose. Umwami wacu arakomeye, ni umunyambaraga nyinshi, ubwenge bwe ntibugira akagero. Uwiteka aramira abanyamubabaro, acisha abanyabyaha bugufi akabageza hasi. Muririmbire Uwiteka, mumushimire ibyo yakoze, muririmbire ku nanga Imana yacu ishimwe. Itwikiriza ijuru ibicu, itunganiriza ubutaka imvura, imeza ubwatsi ku misozi. Igaburira amatungo ibyo kurya byayo n'ibyana by'ibikona bitaka. Imbaraga z'ifarashi si Imana yishimira, amaguru y'umuntu si yinezererwa. Uwiteka anezererwa abamwubaha, anezererwa abategereza imbabazi ze. Yerusalemu, shima Uwiteka, Siyoni, shima Imana yawe. Kuko yakomeje ibihindizo by'amarembo yawe, yahaye umugisha abana bawe bo muri wowe, agira igihugu cyawe kuba icy'amahoro, aguhaza amasaka ahunze. Yohereza itegeko rye mu isi, ijambo rye ryiruka vuba cyane. Atanga shelegi nk'ubwoya bw'intama, asandaza ikime cy'imbeho nk'ivu. Ajugunya urubura rwe nk'ubuvungukira. Ninde ubasha kurwanya imbeho ze? Yohereza ijambo rye akabiyagisha, ahuhisha umuyaga we amazi agatemba. Amenyesha aba Yakobo ijambo rye, amenyesha Abisirayeli amategeko yandikishije n'amateka ye. Nta rindi shyanga yagiriye atya, amateka ye ntibayamenye. Haleluya. Zaburi 148. Haleluya. Nimushimire Uwiteka mu ijuru, nimumushimire ahantu ho mu ijuru. Mwa bamarayika be mwese mwe, nimumushime, mwa ngabo ze zose mwe, nimumushime. Mwa zuba n'ukwezi mwe, nimumushime, mwa nyenyeri z'umucyo mwe, nimumushime. Wa juru risumba amajuru we, mushime, nawe mazi yo hejuru y'ijuru. Bishimire izina ry'Uwiteka, kuko ari we wategetse bikaremwa. Kandi yabikomereje guhama iteka ryose, yategetse itegeko ridakuka. Nimushimire Uwiteka mu isi, mwa bifi mwe nimuhengeri hose. Nawe muriro n'urubura na shelegi n'igihu, nawe muyaga w'ishuheri usohoza ijambo rye. Namwe misozi miremire n'udusozi twose, Namwe biti byera imbuto ziribwa n'imyerezi yose, namwe nyamaswa n'amatungo yose, namwe bikururuka n'inyoni zifite amababa, namwe bami bo mu isi n'amahanga yose, namwe abakomeye n'abacamanza bo mu isi mwese, namwe basore n'inkumi, namwe basaza n'abana. Bishimira izina ry'Uwiteka, kuko izina rye ryonyine ari ryo rishyirwa hejuru. Icyubahiro cye kiri hejuru y'isi n'ijuru. Kandi yashyiriye hejuru ubwoko bwe ihembe, nibyo ashimirwa n'abakunzi be bose, ari bo bana ba Isirayeli, ubwoko bumuri bugufi. Haleluya. Zaburi 149. Haleluya. Muririmbire Uwiteka indirimbo nshya, muririmbire ishimwe rye mu iteraniro ry'abakunzi be. Ubwoko bw'Abisirayeli bunezererwa umuremyi wabwo, abana b'i Siyoni bishimira umwami wabo. Bashimisha izina rye imbyino, bamuririmbishiriza ishimwe, batambira ishako, batengerera inanga. Kuko Uwiteka anezererwa abantu be, azarimbishisha abanyamubabaro agakiza. Abakunzi be bishimira icyubahiro abahaye, baririmbishwe n'ibyishimo, baririmbire ku mariri yabo. Ishimwe ryo gusingiza Imana ribe mu mihogo yabo, n'inkota ibe mu ntoki zabo yo guhoresha amahanga no guhanisha amoko ibihano, bakabohesha abami bayo iminyururu n'abanyacyubahiro bayo imihama, kugira ngo babasohozeho iteka ryanditswe. Icyo ni icyubahiro cy'abakunzi be bose. Haleluya. Zaburi 150. Haleluya. Mushimire Imana ahera hayo, muyishimire mu isanzure ry'imbaraga zayo. Muyishimire iby'imbaraga yakoze, muyishime nk'uko bikwiriye gukomera kwayo kwinshi. Muyishimishe ijwi ry'impanda, muyishimishe neberu n'inanga, muyishimishe ishako n'imbyino, muyishimishe ibifite imirya n'imyirongi, muyishimishe ibyuma bivuze amajwi mato, muyishimishe ibyuma birenga. Ibihumeka byose bishima Uwiteka. Haleluya.